hari ikosa rindi ryatumye mpana Cita nihanukiriye. Cita waraje urabeshya ngo natutse Scovia. Nta hantu na hamwe ndetse nta n'umunsi warimwe nari natuka Scovia. Nibyabayeho kwari gukebura bisanzwe kandi urabona ko ibintu byagiye ku murongo. Ariko kumbeshyira ngo natutse Scovia ubushaka kunteranya nawe. Kandi gitumaze guhura inshuro ebyiri rwose nta kibazo na kimwe cyari cyabaho. Iyo rero ushaka kuza wigize umuvugizi wa Scovia ubeshya ngo naramututse kandi nawe nta hantu arabivuga yuko namututse, ubu ugiye kuduteranya. Ari nabyo nakubwiraga ngo n'ubujajwa urinjajwa, kandi ubujajwa bwawe wowe nta nicyo bukungura, uteranya abantu nta nicyo biri bukugezeho. Sasa icara hamwe ngenda guha icyo bita amasomo. Ubwirinzi sindabubona.